Hello my guys, again ku indi show nanone ngo bimeze bite ngo byifashe bite aho muri hose mu bice bitandukanye bigize isi yacu. Reka ntangire mbasuza mbabwira ngo mukomere cyane, mukomeze kugira ibihe byiza. Ndabakunda cyane cyane mwese mwebwe aba subscribers banjye. Yes, muracyambaga nane ndo kubgayo Erisa. Channel yacu iracyari unlimited TV rwa there is no changer. Uyu munsi rero tukaba tugiye gukomezanya na video zacu. Ngira ngo murabizi cyari giye kirekire nta video nshyiraho ndakeka bibaye amezi atatu cyangwa ne simbizi. Yes, yari lockdown. Numvise bavuga ngo lockdown ngo ntuze ngo coronavirus ngigendera muntuze mu mwuka, mu muyaga. Ubwo rero navuze naragenda naba mfite coronavirus ntabizi, noneho kumwe mba ndimo kubaganiriza mbabwira dika mbabwira inoze z'uburyo bakora ikintu. Wa mwuka wanjye kumwe ubabaza ugasanga mbateye coronavirus. Ndavuga nti kubwo urukundo nkunda aba subscribers banjye, reka nirinde nabo mbarinda, bityo cyane yacije muri lockdown. Gusa kuri uyu munsi lockdown ikaba irimo gushira, niyo mpamvu tugiye gukomezanya na video zacu, dukomeza ngo turebe, dukomeza ngo twungure ubumenyi mitwe yacu. Yes, reka dukomeze tugendane rero kuri inshuro. Nshimira mbwira abantu bose mwagiye mukomeza gushyiramo comment muri video, ariko mukabona simba subiza mbabwira ngo sorry, nari ndi muri lockdown kabisa cyane na intoze email nena nayikuyemo kugira ngo mbashe kuba muri lockdown kuko nago nari kubyihanganira, ariko uyu munsi nkaba ndi online nanone tugiye gukomeza tukagenda na step by step, intambwe ku ntambwe. Reka dukomeze tugendane rero kuri uyu munsi wa none. Noneho rero mbwira bamwe baba bafite videos ibintu by'uburyo butandukanye bashaka kumenya ariko batabizi, nkubwira ngo uri karibu nanone muri comment, wambwira video ushaka ko dukora yero yose, ndi hano kugira ngo tuyikoreho, tuyivugeho kandi uyisobanukirwe niba bifite bishoboka. Yes, uyu munsi video y'umunsi tugiye kugenda naho tugiye kurebana uburyo kise. Yes, ni video iteye irya, ngiye kukwereka uburyo ki ushobora kuba walocatinga washyira ikintu muri Google Map. Aho ngaho wenda umuntu afite guhita avuga ati wenda nukumwashyiramo ifoto, no. Icyo mvuga ni urugero, urabona hari ukuntu uburimo kugenda uri mu muhanda, uri gutwara nk'imodoka, warangiza wamara gutwara imodoka ukumva urashonje. Wamara kumva ushonje ugahita ujya muri Google Map kugira ngo bakwereke restaurant iri aho ngaho hafi yawe y'ahantu ugeze. Warangiza wamara kujya muri Google Map ukabona restaurant iri aho hafi uherereye, ubundi ukajya kugura ibiryo. Cyangwa se uri mu modoka urimo uragenda, irangije essence iragushiranye ugahita ureba ese ni he hari intuze, hari station ya essence hafi anga hangeze kugira ngo nge kunywesha. Warangiza ugahita uyibona station ya essence iri aho ngaho hafi yawe ugahita ugerayo. Cyangwa se izindi service nyinshi ushaka kugura ikintu runaka ukaba wareba iduka riraho hafi yawe yaho herereye ukamenya ubundi ukajyayo. Ndetse n'indi service iyo ariyo yose nta limit ihari, service iyo yose ukabasha kuba wayirebera muri Google Map. Uyu munsi rero reka twibaze wenda uri umuntu wenda afite restaurant, ufite ukora iki, ukora ibintu runaka, ufite akantu runaka ukora, ufite akabare, ufite agakikora, ushaka kongera abakiriya bakugana. Uyu munsi ngiye kukwereka uburyo ki niba ufite akantu runaka ukora ubasha kuba wagashyira muri Google Map, ubundi umuntu abakiriya bakaba babasha kuba baza kuri service ya bakugana babikuye muri Google Map bakabona aho uherereye, ndetse noneho bakagenda bayobowe na Google Map bakakuzaho aho utuye. Sinzi niba muzi uko Google Map ikora, ariko nagiye kabeshi murayizi uko Google Map bayikoresha. Google Map iramuyobora akayira ku kayira ikamubwira ati in 500 meters turn left, in 100 meters turn right, ibintu nk'ibyo gutyo tu. Yes, ibyo ngibyo rero nibyo tugiye kurebana uyu munsi. Ahari wenda waba ushaka gushyiramo inzu yo mu rugo iwanyu ubamo, ushaka gushyiramo inzu yo mu rugo iwanyu ubamo ku buryo wenda ufite aba friends ushaka kugira ngo bazaze kugusura one day, ariko ntago bazi mu rugo iwanyu, ukaba wagiye icyo wakora, wahita umwongeza uwo umwoherereza link y'ahantu utuye ukamubwira uti kanda kuri iyo link dore imwe niyo izakugeza mu rugo. Ubundi wamara kumuhereza link iwe icyakora akayinjira kuri ya link, ubundi akaza bamubwira ngo turn left, turn right, turn biki n'ibintu nk'ibyo ngibyo. Yes, uyu munsi rero nibyo tugiye kurebana. Ese ibyo ngibyo ni gute nabikora? Ni gute uyu munsi nashyira business yanjye muri Google Map ngashyiramo biki byose, information zose zishoboka abantu bakabasha kuba baza kuri business yanjye bangana baturutse muri Google Map? Reka tugenda step by step. Inzira ya mbere, ikintu ugomba kubanza gukora, uzinjira muri Google Play Store aho ba downloadingira ama application.
numara kugeramo uzasachinga application yitwa Google Maps Navigate Explorer. Google Maps, Maps Navigate Explorer. Nurangiza uidownloading. Ukimara kuidownloadinga uzakanda hano kuri aka kabuto kanditseho ngo open. Yes. Ukimara gukanda kuri aka kabuto kanditseho ngo open, bazahita bakugeza muri map gutya bahita bakwereka ahantu herereye uhere mu kayi gacaka kanya uherereye aka kanya. Bahita babikwereka. Noneho ikintu uzakora wowe uzakanda kuri oro nano na rutuntu twutunuze wagira ngo no dupapuro ututuntu kano kantu nkozeho sinzi nagumara kabona gatera. Urona handitse ngo urona handitse ngo groceries ngo groceries kano kantu kari munsi kameze nk'inka yangofero ya uzagakandaho ukimara kugakandaho uhita ukana hano handitse ngo satellite hano handitse ngo satellite hano hakabiri numara kuhakanda uhite ugaruka hano satellite se ivuze iki satellite ni ukugira ngo nintuze ukanza kuri satellite bahita bakwereka ahantu uhagaze neza ko kanya nubwo haba atari n'inzu hari nubwo haba ari no mu ishyamba ariko icyo gito uhagaze ako kanya kuri satellite ukanze kuri satellite babasha kuba bafata icyo gito uhagaze bakahabona ati ahagaze ahantu ahanaha aka kanya ukimara gukora bino rero hano barimo hano na ahantu merereye aka kanya nabizuminze bananyirikana ahantu ndi gutya ikintu uzahita ukora uzahita kana hano handitse ngo contribution. Urabona hano handitse ngo explorer, hano handitse ngo go, hano handitse ngo saved, hano hasi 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 hasi. Hano handitse ngo contribution. Uzahita wakanda. Ukimara kuhakanda uzahita kugeza ahantu hameze gutya. Urabona hano handitse ngo edit map, add press, write reviewer, add photo. No kuvuga ngo ikintu uzakora uzakanda hano handitse ngo add press. Kadukande hano. Uzategereza akanya gatoya cyane kugira ngo biloadinge bitewe na internet yawe uko imeze. Urabona hano noneho barangize. Ngo please ngo provide some information about this place. This place will be publicly visible. Yes. Ndokuvuga ngo hano ikintu tugiye gukora urakanda hano nzi ngo add name urashyiraho izina ry'ikintu ushaka. Tukadushyiraho wenda nk'urugero nafite gukoresha ngo wenda n'urugero my cafe wenda n'urugero mfite gukoresha gutya wenda my cafe my cafe wenda n'urugero wangiza bakakubwira ngo add category category nyine my hano ni name category ni ntuze ese iyo business ya ni business bwoko ki ni ibintu bwoko ki bitebite ni ibiki iki ugahita ukanda hano bareta bakwereka hano bakubwira ngo hano akwereka ibintu bikunze gusacingwa n'abantu benshi nyine cyane wenda ubwo ngubwo my cafe wenda ugahita ugira gutya my cafe kandebe ko iriho my cafe my cafe no resort yes wenda afite guhita shyiraho wenda ngo food and drink wenda ugahunga ni ku muntu wenda ufite restaurant cyangwa ugashyiraho hotel lodging cyangwa ugashyiraho service cyangwa ugashyiraho shopping cyangwa ugashyiraho outdoor recreation ikintu cyose ushaka bitewe n'icyo ushaka gutanga urasacinga no nyine ugasacinga service yire bitanga iyo ariyo reka ndanyishyiraho hano kuri food na drinks none ugahita wandikaho search my categories restaurant bakery reka ndanyishyiraho ndi restaurant gutya noneho warangiza ugahita ushyiraho hano handitse ngo add address hano kuri add address no gushyiraho address y'ahantu utuye ubwo ngubwo ufite kubishyiraho ndishyizeho main road ni umuhanda mukuru wawe wenda wakaritsi utuye wenda ndavuga nko kubantu utuye mu byaro usanga hari giye wenda nta mazina bariyo ariko noneho hano ikintu wahita ukora kwako utazi address y'ahantu utuye cyangwa se ugiye kwandika address y'ahantu ufite no kubayobya ibiki n'ibiki wenda tuvuge ndi umuntu utuye mu cyaro urya mu cyaro nanye navuye yo ntaramenya ngo address yo mu rugo ntago nayikubwira nuko nzi kari nzi izina ry'umurenge ni ry'umudugudu nirya kagari ariko kuvuga ngo ntuye kunzi n'uyu ngo ku muhanda n'uyu ntago nari mbizi ubwo rero sinzi niba namwe abantu mutiye mu kirenda mubizi yenda ari nge wari injiji simbizi ariko none ikintu hano wahita ukora kwako tutaza adresi yacu wenda icyo uhita ukora tukana kuri aka kantu kari ku ruhande kameze nk'akazero gafite ubuntu bw'ubushami bw'ubuhango mu mpande ugakandeho kubako hari wibuke hari atwe twakanze kuri ntuze kuri satellite kandi satellite iragenda igafotora ahantu uhagaze ako kanya n'akabuye wicayeho ikagafata gutya aho uhagaze ako kanya ubwo ngubwo ni ukuvuga ngo turakanda kuri aka kantu satellite iraza guhita igenda ifate ahantu duherera ako kanya babe ariho bashyiraho ubwo rero tugakandaho urabona hano bahise bashyiraho adresi yanjye dore ni iyi ngiyi ni hano hantu mperereye ubwo numara kubikora uko nguko
turakomeza twimanukira. Urabona nanditse ngo locate within another place. Hano ushatse wenda ubwo ushatse no kuvuga ngo iyo ntuzi wenda iyo business yarimo gushyira muri Google Map, ufite no kuba washyira ku kandi gace kataraka ngaka ushyizeho aka kanya bitewe nuko ubishaka. Ariko ngiye wenda ariko nikomereze nabiranyije nta kandi gace nshaka kubishyiraho. Hano none urabona nanditse ngo add phone number, hours, website, opening date and photos. Hano ubwo ngubwo ushyiraho ibyo ngibyo iyo ubifite. Urabona ufite yenda ni ukuvuga ngo wenda iyo business yawe iramutse ifite indi web, ufite nka website ya business yawe, hano ubasha kuba wahita uyishyiraho cyangwa se ugashyiraho phone number yawe cyangwa se ugashyiraho hours yo amasaha ukora mukora amasaha 24 28 wenda n'urugero, cyangwa se yenda waba yenda ari nka business yenda urimo gushyira ariko itaratangira ku kanya ndusha ari ibintu uteganya kuzakora muri future, ugahita ushyiraho opening date igihe uzafungura uzatangira business yawe, ugahita wenda ushyiraho wenda amafoto ushyiraho amafoto hano handitse hano munsi handitse ngo add photo, warangiza ugakanda kuri aka kantu kari hano hejuru kakambi kameze nka kamwe kohereza message kuri WhatsApp, wamara ugakandaho press yawe ihita isavingwa. Urabona hano barimo banditsa ngo sending, reka turebe result baduha. Urabona hano ngo you've earned points for helping others, no kuvuga ngo ubu ngubu only one reviewer to go to reach level 2. Okay, ndokuvuga ngo hano intuze press yawe yagiye muri Google Map. Ndokuvuga ngo hano abantu babasha kuba basachinga press yawe barangiza bakakubona. Bakabona press yawe bakaba bayizaho bakoresheje Google Map nta bintu byishwa. Hano bahita banyoza message ku bibyanye n'ibintu nagize na nashyizeho. Ndokuvuga ngo your edit has been accepted, ibintu nk'ibyo ngibyo ndabona iyi email niyo banyoreje niko ivuga. Yes, no kuvuga ngo hano iyo ntuze yagiyemo abantu babasha urabona hano bari name my cafe amwitonlo street, no kuvuga ngo hano umuntu aramutsa bisacinze bazahita babimwereka babimwereka ko kanya banamuyobore bahamugeze bambwira ngo ngini 10 meters turn left ngini 500 meters sinzi niba hari umuntu arakoresha Google Map muri mwe guko kaga ko guko kagena uburyo kagena akakubwira ngo nugera muri metero zingahe ngo nyuri buryo ngo nyuri bumoso ngo ibintu nk'ibyo byose tu. No kuvuga ngo intuze yacu twa creatins. No kuvuga ngo rero umuntu wanje niba ufite wenda business runaka uracuruza urakora ibiki wabikora bino ikintu byagufasha nuko abantu bakenera kugura kenshi hari abantu bagira bazubara babuza aho bagurira ikintu bavuga ati se bagacangirwa mu gace runaka nyamara bayishi bajya muri Google Map bagahita babona ikintu iyo service bashaka hiherereye aho hafi yabo bakabasha kuba bakuzaho. Reka none mbabwire ngo sasa murakoze kuri video yacu, iyi video yacu nicyo yavugaga uyu munsi, mbabwira ngo uyu munsi nagarutse mfite umwanya wose uhagije kugira ngo dukomezanye turebane buri kimwe cyose, nkubwira ngo niba ufite intuze ikibazo wibaza ku cya content twakoramo video kugira ngo tugisubize gishyira muri comment, kandi nkubwira ngo nawe umuntu ubonye video ku nshuro ya mbere ukaba utarusanzwe uri umusubscriber, nakubwira ngo please don't leave without subscribing on my channel, please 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 mukore subscriber, kandi namwe basangwa ndabakunda cyane cyane uko ntibagirwe gukora aka like kawe niba ukunze video, ariko niba uyikunze atari kubikora gusa ngo upfuye kubikora, ariko niba ubona video itari iri useless kuri wowe sasawa wigendere, ariko reka mabwire ngo sasa murakoze kuri video yacu mukomeze kugira ibihe byiza, bye bye.